Kuki umara amasaha angana n'ayanjye ku mbuga nkoranyambaga, jye ndi ku kazi, wowe utakariho? Njye ndimo ndakusanya ibyo ufite umwanya ari burebe, uhugutse ari bwumve, uri mufite urugendo ruva hano Washington amasaha iminsi 2. Abagabo bacu bafashe crédit ngo batugurire iPhone 16, kandi ntugire ngo ibyo bikora abagore bafite akazi n'abatagira akazi. Mubujije abantu amahoro ngo mubone ibisa n'iby'abagore bafite akazi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, dufite trauma y'abantu bashaka kumenyekana nk'uko menyekana. Ngewe Scovia, wowe ukora iki? Njye ko mvuga amakuru, nkaba ndi kuri televiziyo. Ufite intambara y'uko aba followers babaye bake, baragufollowinga, utubwira iki pe? Wambaye ikanzu y'100,000, nta kuri konti yawe nta 20 ariyo. Yesu akugirire neza. Amen. Agukize ubugwari no kurangara. Umwana afashwe n'umuriro, ushyize akantu mu kwaha gapima, ndagakura he? Kaba kakiza gatya gafitemo umuriro upima akanga, ukagapostinga n'umwana wateye akantu. Mu by'ukuri ni muganga wohereje ngo umaze ngo umwana iyo afite umuriro ungana utya aba yarembye, cyangwa umwana muganga arimo arashaka umutsi ngo amushyiremo amuvure malariya cyangwa icyamuteye, urimo urafotora umwana wadupositingiye. Noneho mwajya kubihura rero mwe b'abarokore, mukandika ngo "Uwiteka ube mu ruhande rwacu". We are.